Yakunereye ku kagozi ko guhambiriza, umunera ku ngata ye yo kwikoreza. Umva imigani y'Abanyarwanda, tumenye umuco. Ni utugani tubaho, ati wenda nk'ihene y'inkungu zirigata icyuma cya mucoma, umwana w'umutindani nyakuruboga rwamureze. Ni utugani tuba turi aho, ntabwo ari umuntu uba Umwana wuciye. w'umutindi. Ngana nyakuruboga rwamureze. Yesu we! Ni imigani y'abakurambere. Mama Dori, Dori, sinigeze nimbari amadolari. Sawari cyangwa Kuko umugambi w'Imana si ugw'ejo. Ubwo mugambi w'Imana si ugw'ejo. Waretse kurira. Uzinya uri kubona ibi bintu turabifata mu kahe gatebo koko? None se nukomeza kurira, urumva aribwo ibibazo biri bukemuke iwawe? Turarenzaho ikizi kandi ko wigize umunyabitekerezo, ko ndi kuzana ingingo zanje zose ukangwanya, wowe ico uri kuvuga kizima ni iki? Urakomeza kurira, ntabwo uri bubone umwanya wo gutekereza ikintu na kimwe twakora. Uze njya nganda ndishimye, mama yaba ari hano, nta nubwo ibintu byose biri kuba nk'ubu. Wundi ubu ngubu ari hano, ari bari gutekereza ko mbayeho gutya. Nce ndi kumva niba ibintu byose icama Imana ikabihindura bigahita bija ku mujo gwabyo. Bugari iki kiganiro mana ukide bonne stante bonne gaye, iki kiganiro ukiyoborere kubera ko ushobora byose. Hayiwe, nta feza, nta zahabu, nta kintu nta kimwe twabona, ariko imitima imenetse imbere y'amaso yawe.